Mu Bugarama hapfirayo ba Félicien. Igihe se inyenzi zitateye u Rwanda ni igihe ki? Uretse ko ibitero byagendaga bisimburana mu myaka, nibwo byazaga bikomeye, kuko nyine babaga bafite igihe cyo kwitegura. N'ubu ngubu ziyise Inkotanyi, n'ubundi nizo zari ziyise Inyenzi. Ntawazise Inyenzi n'uziyise ko ubu ziyise Inkotanyi. Ibyo ari byo byose ni ba bandi cyangwa n'abana babo. Baratera, baza bafite igitero gikaze, kubera ko bari bavuye mu ngabo z'amahanga, bafashe ibikoresho byabo, batekaga ibigo bikomeye. N'ubu kandi iyo amasasu bajana, bajya kureba muri ibyo bigo. Ikibazo bafite cyose bajya kureba aho bategekaga. Ariko impamvu ni yayindi yatumye batera muri 62, 63, 67. Impamvu ni yayindi y'icyo gihe, ni nayo y'ubu ngubu. Ntabwo rero Habyarimana wazanye intambara, kuko icyo gihe Habyarimana se wari ku butegetsi. Niba ubu ngubu bashaka Habyarimana se, icyo gihe bashakaga ndi? Niba ubu ngubu se bashaka Habyarimana, icyo gihe barashakaga wari uhari icyo gihe. Kuki bashaka ubu ngubu bagashaka na Habyarimana? Icya kabiri, baravuga bati demokarasi Habyarimana ntayemera, afite ubutegetsi bw'igitugu. Igitugu kuko igitugu ni iki? Abafite ubutegetsi bw'igitugu ni bande? Kuva muri 75, nubwo twaba twaragizeho ishyaka rimwe, ariko urebye wasanga iryo shyaka inama abantu bisanzura. Kugira ngo ndishyireho, nagombye kujya mu maperefegitura gukorana inama n'abategetsi ba perefegitura n'abashinzwe amajyambere muri perefegitura. Amanama twarazengurutse hose, ariko bakavuga ngo ni igitugu. Murebe mu madisikuru yanjye, nkunda kuvugamo dialogue, concertation. Simbitangiye ubu ngubu. Kumvikana, mukajya inama, ibyo byose narabyerekanye kuva icyo gihe muri 75 nshyiraho iryo shyaka rimwe. Amanama nakoresheje, nashaka ko umuntu avuga akisanzura. Muribuka kuva muri 87, 88, nakoreje amanama hariya kuri stade y'i Nyamirambo, nkoresha amanama n'abakozi b'inzego zose, nkoresha amanama n'abacuruzi b'inzego zose, kuva ku mucuruzi utuma ibintu mu mahanga kugeza ku mucuruzi wo mu isoko ugurisha inyanya, abanyamabanki bose, aburugumesitiri. Muri 88 nibwo icyo gihe navuze nti turebe uko twavugurura politiki yacu. Ubu se uwari wabintegetse se ninde? Abo bose ko najya kwirwana nabo, bakampa ibitekerezo byabo, bakampa ibyifuzo byabo, igitugu se kiri hehe? Demokarasi itari yose ni iyihe? Mumaze imyaka 19 muyobora u Rwanda. Mu bihugu byinshi bigendera kuri demokarasi isesuye, perezida ntakunze kurenza manda ebyiri z'imyaka 4, 5 cyangwa 7. None mwebwe mwiyemeje kongera kwiyamamaza. Murasanga imyaka 19 idahagije? Aka kabiri nako nababazaga, kuko mu Rwanda ubu ngubu mumaze kuba inararibonye muri politiki, ikibazo cy'Abahutu n'Abatutsi cyakomeje kuremerera iki gihugu cyacu. Ubu ngubu nyuma y'imyaka 19 muyobora iki gihugu, icyo kibazo murabona giteye gite? Murabona kizarangira gite? Ikibazo cyawe cya mbere, ngira ngo ntabwo ari njye wabibaza, wabaza Abanyarwanda ubwabo. Navuze kuko bansabye ko ntakongera kwiyamamaza, numva ngifite imbaraga, mfite imyaka 55 zo kwiyamamaza. Kumbwira rero ngo ese. Se bizagenda bite? Ibyo ni abaturage bazasubiza icyo kibazo cyabo. Nta kindi nabona nakongera, kuko abaturage nibo bazasubiza mu matora. Urambwira uti: "Ikibazo cy'Abahutu n'Abatutsi ukibona ute?" Wowe mbese ukibona ute? Kuko Abahutu n'Abatutsi kuva muri 73, icyo politiki ya Repubulika ya kabiri itakoze kugira ngo Abahutu n'Abatutsi bumvikane ni ikihe? Icyo nashobora gukora ntakoze kugira ngo Abahutu n'Abatutsi bumvikane muri ya politiki y'ubumwe, muri ya politiki y'amahoro, ubu ngubu bamwe babigize urwenya. Uzi ahubwo nako ndabyihoreye, kuko bamwe babigize urwenya. Ariko politiki y'amahoro, politiki y'ubumwe, nicyo yari igamije: kumvisha abana b'u Rwanda bose, akarere bavamo, ko bose ari abana b'u Rwanda. Nigeze gukoresha inama, ubanza ari muri Gitarama. Umunyamakuru, niba akiri umunyamakuru ubu ngubu simbizi, arareba aho twari twicaye, guverinoma yose, arambwira ati: "Njyewe icyo nashaka kukubwira," ati, "nta kibazo mfite," ati, "icyo nashaka kukubwira ni uko iyo mbonye uko mwicaye uku nguko numva nishimye." Nteze kuki? Ati: "Mbona muva mu turere twose tw'u Rwanda." Nicyo nakomeje gushingiraho, kureba Umunyarwanda uko yazamuka aho ari hose, ubwoko yaba arimo bwose, Abahutu n'Abatutsi bakumvikana. Ahubwo wambwira ikitarakozwe ntashobora gukora. Ibyaje nyuma rero, intambara igatera, bakavuga ngo ubwoko n'ubu bwarahohotewe. Koko Abanyarwanda niko babibona? Babona ko Repubulika ya kabiri, babona ko Habyarimana ntacyo yakoze kugira ngo Abatutsi bumve ko ari Abanyarwanda muri iki gihugu? Niko Abanyarwanda babibona koko? Nicyo nagusubiza. Nakoze uko nshoboye, n'ubu kandi ndacyakomeza, kugira ngo Umunyarwanda aho ari hose yumve ko ari Umunyarwanda, aho avuka hose yumve ko ari Umunyarwanda. Nabyise équilibre, bamwe barabiseka ngo byavanganye ibintu. Udashyizemo équilibre hazamo déséquilibre. Déséquilibre se niyo washaka? Nicyo nagusubiza. Yenda sinzi niba kikunyuze, cyangwa se wambwira uti washobora gukora ibi ngibi kugira ngo Abahutu n'Abatutsi bumvikane kurushaho, ukakimbwira. Yenda utanga urayibagiwe. Nk'abantu, ibyo bavuga mutakoze kuri icyo kibazo, cyane cyane hari nk'ikibazo cy'impunzi. Igisubizo mwakunze gutanga ntabwo cyigeze kinyura abantu benshi. Muvuga muti: "U Rwanda ni rutoya, abo bantu bazirwarize aho bagiye." Yenda ubwo amagambo mvuzemo ntabwo ari mwakoresheje, ku buryo benshi babigize urwitwazo, bikanatuma ndetse ikibazo gikomeza gukara. Kuba impunzi, yenda ikibazo cy'impunzi, kuko abantu baravuga ati ntabwo mwakivuzeho bihagije, cyangwa se mwashyizeho amabwiriza ahagije. Kuvuga ko u Rwanda si ibihimbano, ibyo si ibihimbano. Ariko icyo nemera rero ni uko rwaba rutoya, rwaba rugari, impunzi ishatse gutaha yatahuka. Ariko u Rwanda ni rutoya, ibyo biraboneka. Ari ukuvuga ngo impunzi kugira ngo zitahuke nta cyakozwe, wirengagiza amategeko ariho kuva muri 66. Nabonye agatabo kandikiwe muri Minisiteri y'Ubutegetsi bw'Igihugu, kanditswe icyo gihe muri 79. Uzarebe wari minisitiri uwo ari w'icyo gihe, yashyize hamwe amategeko yose ariho agenga itahuka ry'impunzi, ashyiraho arrêté présidentiel ya Kayibanda ya 66, ashyiraho amabwiriza yose yari yabaye mbere. Ako gatabo uzagashake usome, amabwiriza arahari kuva icyo gihe. Hari uwayahanaguye se? Cyangwa ushaka kunyemeza ko mu Rwanda, ari mu bakozi ba leta, ari kubikorera ku giti cyabo, nta mpunzi zatahutse? Zatahutse ze zikurikije ayo mategeko? Zatahutse ze zinyuze zihe nzira? Barazihohoteye se? Ariko ayo mategeko ariho. Kuvuga ngo impunzi ntizitaweho, uzarebe uwanditse ayo mategeko yashyize hamwe, niwe ubu ngubu uvuga ngo izo mpunzi ntizitaweho, ngo niwe utegeka ngo abo ngabo. Yahunze ubwo bumwe. Si icyo gihe yavuga ko yahunze iki? Yahunze avuga iki? None ubu ngubu ngo arategeka, ntategeke se? Bategeka baramwumvira koko? Bamwumviye se akabategeka kuko bakomeza kutwohereza amasasu, aze aho ayohereza aho ariho? Bamwumviye se bamara kunywana n'abantu bakatwohereza ibitero hano ibyumba? Naho ubundi amategeko ariho, uzareba ku gatabo, bayashyize hamwe muri 79, ntibigeze bahanagura. Kandi rero cyakora muri ibi by'intambara twongeye kwemeza i Dar es Salaam ko u Rwanda rwemera rwose ko impunzi zatahuka, ko u Rwanda rusaba gusa ko amahanga yadufasha, kuko u Rwanda ari rutoya. Ntabwo ari urwitwazo, ariko biragaragara, u Rwanda ni ruto. Ariko rero ibyo ntibyabuza ya droit bafite yuko igihe bashatse gutahuka, bwa burenganzira bafite yuko igihe bashatse gutahuka batahuka. Tukaba dutegereje rero ko wa muryango wita ku mpunzi uzadufasha kubarura abashaka gutaha, uzadufasha kureba abashaka gutahuka n'ibintu bya ngombwa bahagira kugira ngo nyine bashobore kuza. Naho kuvuga ko abantu batitaye kuri icyo kibazo, ko abashatse kuza babuze uko baza, kugira ngo ntabwo ari ukuri kuzuye.